稣你为受的压住你有推过的力量一米八八路你别bakunzi bacu ba kwizera Yesu TV nongeye kubaramutsa no mukunzi wanyu evangeliste sinzabakwira Jean Marie Vianney nongeye kugaruka uyu munsi Imana incirinzira kugira ngo ngaruke nongere mbasuhuze mbaramutse kandi nongere tuganire ku ijambo ry'Imana muraho murakomeye ndabashuhuje mugira amahoro y'Imana yayandi Yesu aha abantu be atagira akagero atarondoreka rero reka tubanze dushime Imana kuko icinzira tukongera kubonana tutishwe n'ibyago dore ko binahari ndetse tutishwe n'ibyaha Imana ishimwe cyane reka dusenge Imana Mana data wa twese uri mu ijuru ise w'umwami wacu Yesu Kristo turagushimiye ko uri umuremyi w'ijuru n'isi turagushimiye ko ari wowe waturemye kandi ukaturemera imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo ni nayo mpamvu mwami Imana twongeye kugushimira kuduhaye isa iki gitondo kugira ngo twongere twumve icyo umwuka w'Imana abwira amatorero cyane ko uwera wa Isiraheli icyo ushaka nuko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri turaguhamagaye rero muri iki kiganiro kugira ngo umwuka w'Imana yirukire kubana natwe adushyigikire kandi imbaraga zawe zururukire kutugota ubwiza bwawe gurukire kubana natwe ineza yawe yururukire kubana na buri wese ikirere kezwe gukora kw'Imana kugaragare kandi mirindi yawe yumvikane muri iri donestas yumvikane muri iri jambo urakoze Yesu duheje imbaraga zose z'umwijima duhagaritse gukora kw'abadayimoni aho ubwo mwami reka ubushake bwawe bugwire nami ntabari ngewe ahubwo izina ryawe Yesu ariryo rihabwa icyubahiro urakoze kuko urashyigikira kandi nabagiye kumva ijambo ryawe mwami ukabaha amatwi yo kumva no kumvira kandi rikababera umunyu rikababera imbaraga nibutse ijambo rikomeye Pawulo yavuze mu ijambo ry'umusaraba kuri twabakizwa n'izindi mbaraga aravuga ngo ariko kubarimbuka n'ubupfu turagushimira ku ijambo ryawe rikivugwa mu mahanga yose ijambo ryawe rikivugwa mwami ku isi yose kugira ngo ribe ubuhamya bwo guhamiriza abana bawe ngaho dufashe udushyigikire kandi tubone neza yawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu amen bene data bakunzi bakwizera Yesu TV uyu mwanya ni ngewe wa wundi ugarutse ngira ngo ubushize nari nabakumbuje ijambo ry'Imana ryari rifite intego ivuga ngo ni ugukomeza imyiteguro kuko kugaruka kwa Yesu ni ihame ridakuka ni amagambo twaganiriye ngira ngo murayibuka mbabwira ko uko byagenda kose abitorero kwizera kw'abitorero ibyiringiro by'abizera ni uko dutegereje ko Yesu azaza rero uyu munsi n'ubundi Imana yashimye ko tuganira ku magambo arimo afasha umutima wanjye ngira ngo nawe agufashe na magambo avuga ngo gutindana na Yesu hanyuma nawe akamenya ibigukwiriye gutindana na Yesu hanyuma nawe akamenya ibigukwiriye kuko umwami wacu twakurikiye ntabwo azemera kutureka ntabwo azemera ko tugwira isari mu nzira ahubwo amenyera kure ibyo dukeneye jambo ryarambwiye ngo nzibyo nibwira nzabagirira kugira ngo mbareme mu ndi mutima w'ibyo muzabona hanyuma aratubwira ngo ni byiza kandi ntabwo ari bibi turashimira Imana ari mwebwe muri aho ari nanjye uri inaha Imana yibwira byinshi byiza yatugirira kandi ni byiza gusa Imana ishimwe cyane nihuse rero reka dusome ijambo ry'Imana ahangaha dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu n'ubundi uko bwanditswe na Matayo ibice byaho 15 umurongo wa 29 butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo ibice 15 umurongo waho wa 29 n'amagambo twashimye guha intego ivuga ngo gutindana na Yesu hanyuma nawe akakugenera ibigukwiriye dusome mu izina rya Yesu Yesu avayo ajya ku nyanja y'i Galilaya azamuka umusozi aricara abantu benshi baza aho ari bazana abacumbagira ibirema n'impumyi n'ibiragi n'abandi barwayi benshi babarambika hasi imbere ye arabakiza bituma abantu batangara babonye ibiragi bivuga ibirema bigenda n'impumyi zireba bahimbaza Imana y'Abisiraheli
Yesu amagara abigishwa be arababwira ati mbabari y'abantu kuko uyu munsi ari wa gatatu turi kumwe none nibafite ibyo kurya sishaka kubasezerera batariye isari itabatsinda ku nzira abigishwa baramubaza bati muri ubu butayu twakureye imitsima ingana icyo yo guhaza abantu bangana batya Yesu arababaza ati mufite imitsima ingahe baramusubiza bati ni 7 n'udufi duke ategeka abantu ko bicara hasi yendiye mitsima 7 n'udufi arabishimira arabimanyagura abiha abigishwa be nabo babiha abantu bose bararya barahaga bateranya ubuvungukira busigaye bwuzura ibitebo 7 abariye baragabo 4000 abagore abagore n'abana batabariwemo asezerera abantu yinjira mu bwato ajya mu gihugu kimagadani Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma reka dusome na Yohana 6:6 ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana 6:6 umurongo waho wa 6. Yohana 6:6 umurongo waho wa 6. Dusome umurongo wa 6 aravuga ngo icyatumye ababaza cyo yagira ngo abagerageze ubwe yarazi icyari bukore. Icyatumye ababaza cyo yagira ngo abagerageze ubwe yarazi icyari bukore Imana ishimwe. Turashimira Yesu ko azi ibyo yibwira kuri ngewe nawe Imana ishimwe. Hanyuma munyemerere tuganire kuri iri jambo mu mwanya muto ntari buze gutindamo na uhaye topic ivuga ngo gutindana nawe hanyuma gutindana na Yesu hanyuma nawe akibwiriza icyo gukorera utiri uvuga menshi. Kuko amenyera kure azi ibyo twibwi amenyera kure arabizi ibinkwire muri uru rugendo hano ngo yarazamutse umusozi hanyuma ngo aricara Bibiliya igaragaza ko yicaye kandi ni mu gihe birashoboka ko yarananiwe cyangwa se birashoboka ko cyari igihe cyo gukora kw'Imana murabizi ko yari yambaye umubiri nk'uko natwe tuwambaye akiri naha yari Imana 100% ariko kandi ari n'umuntu 100% ariko hano ngo yicara ananijwe n'uko yagiye ngo aricara biravuga ngo abantu benshi cyane ngo baza wari bazanye abarwayi bazanye ibirema bazanye impumyi bazanye ibiragi hanyuma ngo babarambika imbere ye Imana ishimwe cyane hanyuma biravuga ngo abo bose ngo arabakiza mbibutse ko kiriya gihe yakoreshaga itegeko nahabwa icyubahiro ngo bose arabakiza ari abatareba ari abatavuga ari abatumva ari abaremaye ngo bose arabakiza biravuga ngo bituma abantu bose batangara ngo bituma abantu bose bumirwa Yesu nashimwe cyane niwe wenyine ubasha gukorera ikintu umwana w'umuntu abantu bagatangara we ntajya atangara iyo twigitangaza ariko twebwe turatangara nari mvuze ngo Yesu agira icyo gukorera abantu batangara hari iteremiriwe ngo agukorere icyumutse Imana ishimwe cyane hanyuma rero ngo amaze gukiza abo barwayi barambitse imbere ye bazanye imbere ye ndashimira Yesu ahari bari baravujije byaranze ahari bari baragiye kwa muganga baranze ahari bari barabirukankanye mu bitaro runaka byaranze ariko ngo bamenye ko Yesu yicaye ku musozi ndashimira Yesu iyo twatereye tukamusanga hari ntabwo uko tugiye ariko tugaruka ngo babgeze imbere ye barambika abo barwayi bose imbere ye ngo arabakiza ikintu namukundiye ntabwo yabakizaga hari ikintu abatse turanamushimira ko twabonye muganga utuvuga wowe urwaye unyumva wowe urwaye kanseri wowe urwaye diyabete wowe urwaye umuvuduko w'amaraso uyu munsi wa none ndakubwiye ngo zamuka umusozi Yesu aho yicaye ntabwo uragarukana uburwayi bwawe Yesu ni umwami w'amahoro yaje gukiza no gushaka icyari cyarazimiye niba ufite urufunguzo rw'ibizaba mu izina rya Yesu nari ntegetse ngo iyo kanseri yawe ihagarare iyo kanseri yawe niceceke kuko Yesu aravuze ngo nimusange ku musozi Imana ishimwe kandi ni kuba na gihe ku musozi w'Uwiteka kizabonwa Aburahamu yaboneye igitangaza Imana ishimwe cyane hanyuma ndafashijwe haleluya ngo bose arabakiza amaze kubakiza ngo bari bamaranye iminsi igera muri 3 ariko ijambo ryatubwiye ngo arangije kubakiza abarwayi iminsi 3 ishize ngo abaranganyijemo amaso ngo ahamagara abigishwa be ngo arabicaza ngo arababwira ngo ariko kandi
mbabariye aba bantu mbabariye aba bantu nubwo nabakirije ariko mbabariye aba bantu aba ngo nubwo nabakirije sinshaka kubasezerera batanariye kugira ngo isarita batsinda ku nzira kandi bamwe ari abakuri turashimira Yesu ko abamukurikiye abantu batindanye nawe ntabwo azemera ko isarita dutsinda ku nzira Imana ishimwe cyane mwaravuga ngo mbabariye abantu bantu yakoze umwiherero nabigishwa be mwaravuga ngo aba bantu banteye impuhwe nubwo nabakirije abarwayi nkabahagurukiriza ibirema nkakiza ibiragi bazanye nkabanahumuye amaso yabo ariko sinshaka kubasezerera batanariye isarita batsinda ku nzira reka nkubwire Yesu nakugenderera ntabwo azakora kimwe mama ntabwo azakora kimwe papa byose azabikora neza haleluya murangira ngo mbabariye abantu bantu kuko bamwe ari abakure sinshaka kubasezerera batari reka nkubwire hari ibyari bikugoye hari ibyari bikuruhije ariko Yesu nabifatira umwanzuro ntiyemere ko haleluya nabo sinshaka kubasezerera batanariye Imana ishimwe ariko icyangira umuntu igiteraganye ngo abigishwa baravuga ngo none se ko turi mu butayu nta bantu bahari ndetse ngo baravuga ngo naho guhahira ni kure uwitwa Filipo ni wavuze iryo jambo aravuga ngo aha hantu turi kureba ari mu butayu kureba nta n'abantu bahari aba bantu bangana gutyo wabahaza gute abantu mu bandi ni babi bene data Keshi Imana ibishaka kutugirira neza ariko abadayimoni bakitambika Satani akitambika ariko reka mbahumurize Satani yakwitambika abadayimoni bakwitambika abantu bakwitambika iki Imana yagambiriye no kugikora izagikora umugambi w'Imana nutangirwa Bibiliya yatubwiye muri Yohana 6:3 ngo icyatumye ababaza atyo yagira ngo abagerageze ubwe yari yarangije kumenya icyo arakora mbere Yesu icyubahiro turashimira Imana reka nkubwire mbwirirwa muri kumwe mubwire ngo abatakwi furize ibyiza Yesu abumviye ubusa Yesu abumviye ubusa kuko yavuze ngo uwicyatumye ababaza atyo yagira ngo abagerageze ubwe yari yafashe umwanzuro wica ari bukore turashimira Yesu kwazi ibyo yibwira yatugirira njyewe nawe kandi amakuru dufite ni ibyiza ntabwo ari bibi haleluya nuko ngo arangije abantu ariko se ko muvuga ngo turi mu butayu ko muvuga ngo nta bantu bahari mwebwe ubwanyu mufite iki arabaza mwebwe ubwanyu mufite iki mwari kurya iki nicyo mufite mwari kurya nuravuga ngo hano dufite imitsi mirindwi n'amafabiri bavuga ngo ndetse nubwo umuntu yaryaho gake gake ntabwo abo bantu bahaga ibihumbi bitanu ibihumbi bine bingana kuriya ngo Yesu aravuga ngo nimuzane hano iyo mitsima n'ayo mafi ngo arabibaka Imana ishimwe nzakenyeruza abami mbakenyeze Imana ishimwe ngo arabibaka nimuhabwe ati mwebwe igihe twabaniye mwarariye igihe twabaniye namwe mwarahembutse mureke nabaje none aha nabo bahembuke babone kugira neza kwanjye ndakubwira ngo ni njyewe nawe dutahiwe natwe Yesu akatugarukaho haleluya ngo aravuga ngo muzane iyo mitsi mirindwi muzane n'ayo mafabiri mubizane hano nubwo muri kuvuga ngo nibikeya mwebwe nimubizane ngo arabibaka Imana igira ibyo yaka abatakwifurizaga byiza ngo amaze kubibaka ngo arabishimira amaze kubishimira ngo abihereza abigishwa be yumvira nawe babandi bari bakora ngo ntibarya ngo iryo teraniro ntiryarya ngo Yesu arabibaka amaze kubaka arabibahereza ngo aramaze kubishimira ngo aravuga ngo nimugende mubahereze ngo aragenda ngo babicaza ngo barabahereza ngo abantu bose bararya barahaga ibihumbi bine byose birahembuka hani ngo abana ntago bari barimo n'abagore Yesu nahabwe icyubahiro ndashaka mubwire wowe unyumva mwene data hari ibintu Yesu yibwira kukugirira niba uri gutindana nawe niba utindanye nawe ntabwo azagukurira amaho ijambo ryatubwiye ngo ahakana ko atabasezerera batariye isarita batsinda ku nzira turashimira Yesu kwazi bidukwiriye mu rugendo nasomye ijambo Yesaya 57 10 aravuga ngo wagenze urugendo rurerure rugutera kunanirwa ngo ariko niwisubiyemo ngo uvuge ngo ntacyo rumaze ngo wagiye ubona ibikongerera imbaraga ngo nicyo cyatumye utiheba turashimira Yesu ko yagiye atwongeramo ibitwongeramo imbaraga kugira ngo tutananirwa mu rugendo Bibiliya ivuga ngo iki muri Yesaya ibice 40:28 aravuga ngo abasore b'ibigenda bazagenda baruhe abasore bazacogora rwose ariko aravuga ngo niyo intege abananiwe kandi utibashika mwongeramo imbaraga turashimira Yesu ko atazemera ko isari dutsinda ku nzira azamenya ibidukwiriye azamenya nubwo abantu batabishaka kuko ngo Filipo aravuze ngo aba bantu wabahaza gute reka mbabwire Dawidi amaze kwicara ku ntebe y'ubwami ngo yabajije uwitwa Siba wari umugaragu uhanga wanga yabaza ariko ubundi mu nzu ya Sawuli nta n'umwe wigeze urokoka kubw'ineza ya Yonatani ngo mugirire imbabazi
ngo bose barabonye ariko kandi arahari witwa me pochette uri dobari kwa makiri umugayi birenge nyumvira nawe kwa mubajije wasigaye iby'ibirenge bizanya ati mbwira hari umuntu warasigaye wo mu muryango wa Sauli kubwineza ya Natani mugirire neza kubwineza y'Imana ngo aramubwira ngo arahari numwe witwa me pochette ari dobari kwa makiri ariko amugayi birenge unyumvire nawe unyumvire nawe amubajije wasigaye ibirenge bizanya ati ni kenshi rero abantu batifuza yuko ibyiza wabibona ni kenshi rero abantu batakwivuza ko batari imbere n'abandi ariko babishaka batabishaka iki imana yanditse yaracyanditse imana ihimbazwe iki imana yagambiriye kukugezaho no kukugezaho izakikugezaho imana nicirwe inzira imana nishakishirizwe inzira imana iyo yagambiriye kugira neza umuntu wayo irabikora haleluya reka nkubwire n'ikindi nubwo abantu badutangira makuru bakongera handi nubwo abantu badutangira makuru bakongera handi iyo batindanye na Yesu igihe cyo kugutabara cyageze aza kwishakira makuru kuko azi yuko tubana n'abatatwifuriza ibyiza Yesu ntakabura icyubahiro haleluya Yesu ntakabura icyubahiro Imana ishimwe birashoboka ko bagutangira makuru bakanashyiraho nandi bagashyiraho nandi atariyo ariko reka mbabwire Yesu ntarya ruswa Yesu ntiyumva amabwire y'abantu Yesu ntagira munyangire Bibiliya bangwa bwira siba ngo genda umunza genda uzane uwo mupfubashete ngo aragenda aramuzana umwana ngo baramuzana yari yararemaye amaguru yombi ngo ageze imbere ya Dawidi amwikubita imbere ngo Dawidi aramubwira ngo yewe mupfubashete we ntabwo ugipfuye ahubwo uzajya urira ku meza yanjye kubw'ineza ya Sikoyo Natani tuzajya dusangira Imana ishimwe ngo umwana aramubwira ngo unyitaho gute gutya kandi ndi intumbi yimbwa Imana igukoreye surprise kubwo gutindana na Yesu mwifurije gutindana na Yesu nawe akagutekerezaho ibigukwiriye akakumenyera ibigukwiriye Imana ishimwe cyane ko ari ufite urufunguzo rw'ibizaba kuri buri muntu wese turamushimiye Yesu warucitse intege warugiye kubivamo warunaniwe buretse kugenda mwifurije gutindana na Yesu mwifurije abatindanye nawe nasomye ijambo ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka 28 ibice 22 ibice 22 umurongo 28 haravuga ngo nimwe mwagumanye nanjye mwihangana mu byo nageragejwe byose nanjye mbabikiye ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe cyane na hantu Yesu yashimiye abigishwa haravuga ngo nimwe mwagumanye nanjye mu byo nageragejwe byose haravuga ngo nanjye mbabikiye ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe kuko nyuma yo kutabarirwa inaha dufite n'ibyiringiro by'ubugingo niko umuririmbyi aririmbye haravuga ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo kandi mfite umugabane mwijuru mbifurije gutindana na Yesu nawe akamenyera akwiriye mutaravuga Imana ishimwe cyane mbibutse ko ariwe muvugizi wacu muririmbyi yavuze ngo mwijuru imbere y'Imana mfite umuntu mvugira ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo aravuga ngo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we aravuga ngo ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho aravuga ngo na Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyihebesha aravuga ngo nyanumbira mwijuru ndebe umukiza wabinkuyeho byose Yesu nahabwa icyubahiro mbifurije gutindana na Yesu nawe akamenya bakwiriye mutarataka ubwo muzamukivuga azabumva ubwo muzamugitaka azavuga ngo ndi hano Yesu nahabwa icyubahiro gutindana na Yesu bigira umumaro muririmbyi yaravuze ngo nutumbira Yesu uzasa nkawe reka dusome ijambo hano dusengeramo mubwiriza 8:8 igitabo cy'umubwiriza ibice 8:8 turacyari ku ntego ivuga ngo gutindana na Yesu hari abantu benshi barangije kubivamo hari abantu benshi barangije kurambirwa abantu bihaye igihe umuntu akaza gukizwa yihaye igihe umuntu akaza gukizwa yihaye manda igihe azabimaramo hari n'abaza bahize ngo nintabona bino ntago nzakomeza ntabwo Imana mugura Imana ntago mugura Imana ntago tugura nayo nta nubwo twabona icyo tugura nayo oya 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 ni ugutindana nawe Imana ishimwe umubwiriza 8:2 kitabo cy'umubwiriza ibice 8:2 umva amagambo y'umubwiriza w'umunyabwenge Salomo yanditse yaravuze ngo nkugiriye inama ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye ntukagire ubwira bwo gusezera ntugashishikarire ikibi ntukagire ubwira bwo gusezera kandi ntugashishikarire ikibi kuko umwami akora icyo ashatse cyose amen uyu ni Salomo wanditse mu mubwiriza ibice 2 aravuga ngo nkugiriye inama ukomeze indahiro warahiye haleluya komeza indahiro warahiye komeza ubwirize komeza uhanure komeza usengera abantu
komeza ubwiriza ubutumwa hose mugiriye inama kubwa indahiro warahiye Salomo arabona ukagira ubwira bwo gusezera bene data nimukagira ubwira bwo gusezera haleluya nidutindana na Yesu nidutindana nawe nitutagira ubwira bwo gusezera Imana ishimwe azadutekerezaho turi nahangaha Imana ishimwe azatugenera ibidukwiriye ijambo ryatubwiye muri Matayo hatubwiye ngo nuko abarebye asanga abagiriye impuhwe araba ngo ntashaka ko basezera batariye haleluya isarita batsinda ku nzira kuhiramo niyo mpamvu ajya tugirira neza Imana ishimwe nawe yari umuntu isararayizi Yesu reka reka nkubwira akantu gakomeye ubwo yageragejwe abaheburayo ibice bibiri umurongo wa 18 ubwo yageragejwe abasha no gutabara abageragezwa bose turashimira Imana ku inzira tunyuramo ibyo ducamo ibyo duhura nabyo Yesu nawe yabinyuzemo niyo mpamvu abamwemeye bakizera izina rye bakamukurikira ajya batabara no mu rugamba ajya batabara no mu bikomeye Yesu ntabwo abaduhana mujyago n'umakuba ni umwami w'amahoro nkwifurije gutindana na Yesu Haleluya. Nukagira ubwira bwo gusezera. Nkugiriye inama ndabikubwiye Jamari. Nkugiriye inama nukagira ubwira bwo gusezera. Erega nako kajisho niwe, nako gasura niwe, nako gahenge niwe. Uyu Yesu arakiza. Uyu Yesu arazura. Uyu Yesu akiza kanseri. Wowe unyumva urwaye, Yesu arakiza kanseri. Uyu mwanya akira gukira. Uyu mwanya akira gukira diabete. Uyu mwanya akira gukira hepatite. Yesu arakiza. Haleluya. Yesu arakiza. Amina, amina, amina. Kubera ko wazamutse umusozi, ukumvira ijambo. Kubera ko wazamutse umusozi, ukamusanga ahari, ukumvira ijambo. Akira gukira mu izina rya Yesu. Akira gukira mu izina rya Yesu. Haleluya. Bikubera uko wizeye kandi bimbere uko nizeye. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Haleluya. Tugiye gusenga Imana. Ikana y'i Galilaya Bibiliya iratubwiye ngo n'ubukwe bwa mbere cyangwa se n'ikimenyetso cya mbere Yesu yakoreye Ikana y'i Galilaya ngo bari bamutoranye na nyina Maria ngo gutaha ubwo bukwe Bibiliya iravuga ngo vinishize abantu bose barata ariko ngo hari abantu basigaye Bibiliya iravuga ngo nuko Yesu abwira abantu ngo nimuvome amazi mwuzuze intango Bibiliya iravuga ngo nuko bamaze kuzuza ngo baradaha bashyira umusango mukuru murabizi byahabaye bene data umusango yarasogongeye ngo arabona abandi babanza vino abanzi biryoshye abantu bamara guhaga bakazana ibibishye ngo ariko bo bashinguye inziza tubaze guhaguza iziryoshye Imana ishimwe ngo icyo nicyo kimenyetso Yesu yakoze ariko reka mabwire abantu banyweye kuri iriya divayi abantu banyweye kuri ziriya ntango ni abantu bihanganiye kuguma aho ngaho abandi bari batashye kare ntabwo bigeze bamenya amateka y'ibyo Yesu yakoze nyuma ntukagira ubwira bwo kugira gute gusezera Imana ishimwe nimwihangana muzanywa ku ntango Yesu ari gutegura nimwihangana muzanywa ku muminina muzanywa divayi Yesu ari gutegura ntukagira ubwira bwo gusezera turi mu ijambo rivuga ngo gutindana na Yesu nawe akakumenyera ukwiriye utari wavuga ni umenye bidukwiriye cyangwa rya tubiye ngo nzibyo nibwira Yeremiya 29:11 nzibyo nibwira ubu n'ubu nicaye ahangaha Yesu azi ibyo yibwira yangirira nyuma yo kuvugana nawe kuri iri jambo Yesu azi ibyo yibwira yangirira ya amina amina ni ufite urufunguzo rw'ibizaba kubiri wese kandi nibyiza ntabwo ari bibi kazi usenga Imana warucogoye warucitse intege warunaniwe warugiye kubivamo warugiye gusezera ongera uretse kugenda Yesu aracyagutekerezaho kabone n'abantu batabishaka kabone n'abantu batababyifuza nka kuri ya Filipo yavuze ariko umugambi w'Imana igihe cyawo cyo gusohora iyo wageze Imana yicira inzira Imana ifite inzira nyinshi zirenga igihumbi zisumba imyanya ya supernet Imana ifite inzira iyo yagambiriye gutabara umuntu wayo naho abantu bakwitambika naho satani yakwitambika n'abadayimoni bahaguruka naho ikuzimu zazikuka umugambi w'Imana ntabwo ujya utangirwa uko byagenda kose Imana yagambiriye gutabara umuntu wayo iramutabara Imana ishimwe cyane narindangije nkubwira ngo ntukagire ubwira bwo gusezera Imana ishimwe tindana na Yesu nawe azamenya ibigukwiriye reka dusenge Imana urakoze Imana yacu zina ryawe ni umunara muremure abahungiyemo bose nta kibazo bajya bagira tugusabye imbaraga zo gutindana nawe
tugusabye imbaraga zo kuguma huri, tugusabye imbaraga zo kuzamuka umusozi. Haleluya! Kandi turagushimira Kristo ko abantu batindanye nawe, abantu bagumanye nawe, ntabwo uzabasezerera gusa, hari icyo uzakora. Amina, amina, amina. Hari icyo uzabakorera. Zina ryawe nirihimbazwe. Jambo ryatubwiye ngo ubwo wabazaga abigishwa bawe wagira ngo bagerageze, waruzi cyuri bukore. Ndagushimiye uzicyuri bukore uyu mubyeyi yumvise, uzicyuri bukore uyu mugabo wanyumvise, uzicyuri bukore uyu murwayi wanyumvise, uzicyuri bukore uyu mushomeri. Urakizi Yesu, turagushimira ko ari byiza ntabwo ari bibi, kandi witeguye kutumara amarira. Uri Imana ikiza akababaro, uri Imana ikiza agahinda, uri Imana ikiza intimba, uri Imana, uri Imana, uri Imana. Turagushimiye rero. Umuririmbyi yaravuze ngo nanjye sinzavaho, Yesu ari nawe ntazampemukira. Haleluya! Turongeye dusubiye mu ndahiro, ntabwo tuzavaho turi, nawe ntuzaduhemukira. Izina ryawe nirihimbazwe. Ngaho komeza abari bacitse intege, ukomeza abari baguye, abari bacogoye, ubakomereza amaboko. Kandi mwami, ntabwo tufite ubwira bwo gusezera, oya oya oya, ahubwo turongeye turakomeye, turongeye turicaye, turongeye tugize ibyiringiro kugeza igihe uzadutabarira. Ni ukuri, kuko umwami Imana izadutabara. Ntabwo natwe tumwaye, cyakoze twakamwaye, ariko noneho kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma tutamwaye. Turagushimiye hamwe n'abanyumvise bose, nuhabwa icyubahiro mu izina ryawe rikomeye ryera. Amen. Murakoze, musigara n'amahoro y'Imana. Ndangije mbashimira, mbifuriza gutinda aho Yesu ari, nawe akamenya ibibakwiriye. Ntimukagire ubwira bwo gusezera. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe, kandi mugire umugisha umajya n'amaza. Shalom. Nakagaruka tuzasubira. Imana yo mwijuru yubakira umutekano uhagije. Bye bye. Yesu abampere umugisha.